Yes, reka tubasuhuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda muwa natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kugenda avugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezeho n'andi makuru atandukanye abari kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, ndetse n'andi makuru abari kugenda avugwa mu binyamakuru ndetse anasohoka mu binyamakuru bitandukanye byo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Niba ari ubwa mbere dukurikiye, uyu ni wo mwanya nguru y'umunsi ya video. Ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda zitandukanye tugenda tubagezaho. Ndizera ko mwatangiye kugenda mubibona ni Vestine ndetse na Dorokasi, akaba ari abakobwa Imana yahaye igikundiro ndetse ibaha n'impano itangaje mu kuririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Ni inkuru yababaje abafana, ni inkuru abafana bakomeje kugenda bagarukaho, akaba ari byo tugiye kubabwira ndetse tubabwire byinshi ku byo abafana batangaje ndetse nuko byagenze. Nibyo tugiye kugarukaho rero, ngo usabe kandi subscribe niba ari ubwa mbere udukurikiye, maze dukomeze tugende tubara gatanu kuri gatanu. Mbere yuko rero tugaruka kuri iyi nkuru, ushobora kuba hari byinshi utazi kuri Vestine ndetse na Dorokasi, reka tubanze tubibabwire noneho tugaruke tuvuga kuri iyi nkuru yababaje abafana benshi baba bahanzikazi Vestine ndetse na Dorokasi. Dorokasi na Vestine ni abana bato bakizamuka mu muziki nyarwanda, by'umwihariko mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana. Aho mu gihe gito bamaze batangiye umuziki by'umwuga, bafashe benshi ndetse bagenda banigarurira imitima y'abatari bake, aho kugeza ubu ngubu rero bamaze gusohora indirimbo zigera kuri enye, indirimbo zagiye zishimirwa ndetse zigakundwa n'umubare munini w'abantu bitewe n'ubutumwa bwari buri muri izi ndirimbo. Ibi byose babigezeho bafashijwe n'umunyamakuru Irene Murindahabi, usanzwe ari umunyamakuru mu gice cy'imyidagaduro mu Rwanda, akaba rero yarabahurije hamwe, aho rero yabashyize cyangwa se yabashyize muri lebo ye, aho asanzwe afashiriza abandi bahanzi barimo Niyo Bosco, uyu nawe umaze igihe akora umuziki ndetse akaba kuri ubu ngubu ubuhanga bwe bwaragiye bwigaragaza, dore ko indirimbo nyinshi zose ndetse aba bakobwa Vestine na Dorokasi bamaze gusohora ari Niyo Bosco wazanditse, akaba rero nawe ari umuhanga. Dorokasi rero kuri ubu ngubu yiga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye mu karere ka Gakenke kuri ekore segonderi Cyabingo, naho Vestine we yiga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye i Musanze, bose bakaba biga mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda, aho n'ubundi bavuka mu karere ka Musanze. Bakaba baratangiye bitoroshye ndetse rero kuri ubu ngubu rero bikaba byaragiye biborohera, aho bahuriye n'umunyamakuru Irene Murindahabi, dore ko rero aba bakobwa mbere baririmbaga muri Goshen Choir y'i Musanze, aho rero bari basanzwe baririmba, nuko baza guhura n'umunyamakuru Irene Murindahabi mu mwaka wa 2020, nuko rero arabafasha bakora umuziki basohora indirimbo ya mbere bise Nahawe Ijambo, indirimbo yarebwe ndetse ikanakundwa ku kigero cyo hejuru, dore ko kugeza ubu ngubu imaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni enye, akaba ari indirimbo bahereyeho ndetse igenda inabazamurira igikundira. Abakobwa rero bavuga ko bitaba byoroshye rero kuba bafatanya amashuri n'umuziki, gusa rero gukorana bya hafi na management ndetse na timu ya Murindahabi Empire, bavuga ko rero ibafasha bikagenda neza. Bafite rero uko bahuza mu myandikire ndetse n'imitunganyirize, rero bakaba kora ibihangano byiza ndetse bigenda binakundwa, aho rero kenshi indirimbo bazikora mu bihe by'ibiruhuko, mu gihe kinini rero bakaba bari ku ishuri, dore ko rero bakiga mu mashuri yisumbuye, ariko bitababuza kuba bakora umuziki ugenda ukundwa n'abantu benshi cyane, ndetse umubare munini ukagenda wishimira impano ndetse n'ubuhanga aba bana b'abakobwa bafite. Basohoye indirimbo ya mbere nk'uko twabibabwiye bise Nahawe Ijambo, ukuri ubu ngubu bimaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni enye, bakurikijeho indirimbo bise Papa nayo yarebwe cyane ndetse iranishimirwa. Basohoye rero indirimbo bisa Donai, nyuma rero yo gusohora indirimbo hajemo ibibazo, aho uyu Vestine ndetse na Dorokasi hasohotse itangazo rivuga ko abangaba batandukanye na Murindahabi Entertainment na Murindahabi Empire, akaba rero ari lebo yabafashaga mu muziki, gusa rero nyuma y'igihe gito bongeye gusubirana ndetse bahise batangira no gukora, aho bakoranye n'amasezerano agaragaza ndetse yerekana n'imikorere, nubwo ibikubiye muri
muri aya masezerano bitabashije kugera ndetse no kumenyekana mu itangazamakuru. Nyuma yo gusubirana ndetse no gusinya amasezerano, Vestine na Dorcas basohoye indirimbo bisibuye. Indirimbo nayo yakunzwe ndetse iranishimirwa, dore ko mu gihe cy'ukwezi yamaze isohotse yari imaze kurebwa n'abantu barenga miliyoni ebyiri. Ibi rero bikaba byarashimangiye ko aba bahanzikazi bamaze kugera ku ntambwe nziza, bamaze no kugenda bagira abafana bakomeye ndetse n'abantu bakurikirana ibikorwa byabo. Ibi rero byabongereye amahirwe baza kuba nomine muri Kiss Summer Award 2021, aho rero bahataniraga n'abandi bahanzi bakomeye, ndetse akaba ari nirushanwa ryaririje, akaba ari ryo rya mbere bari bagiyemo nyuma yuko bari bagiye muri Gospel Star Live. Akaba rero naho bataraje guhirwa, dore ko baje gukurwamo bitewe n'amakimbirane yaje kuba hagati ya lebo yabo ndetse n'abategura iri rushanwa. Rero baje kujya muri Kiss Summer Awards, aho bari bari mu cyiciro cya Best New Summer Artist, aho rero bari bahanganye n'abahanzi batandukanye barimo Symphony Band, Neo Bosco, Comfy, Vestine na Dorcas. Nabo rero bakaba bari bari muri iki cyiciro, ndetse na Papa Cyangwa akaba rero nawe yari ari guhatanira iki gihembo cya Best New Summer Artist. Aho rero aba bakobwa bataje guhirwa, dore ko iki gihembo cyegukanywe na Comfy. Biza kurangira rero bamwe mu bafana n'abandi batandukanye babyakiriye nabi, ndetse rero nyuma yuko aba ibingibi bimenyekanye ku munsi wo kwa gatandatu ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa cumi umwaka w'2021. Rero bamwe mu bafana bakaba batarishimiye uko ibi byagenze, nk'uko rero bakomeje kugenda babigarukaho. Nk'uwitwa rero Ngabo Yisonga Jean Bosco yagize ati, rwose Vestine na Dorcas mbona njyaribo bari bakwiye kubona iki gihembo, gusa nta kundi bizagenda, biratubabaje cyane, ariko ubutaha nizere ko bizakunda bakabona igihembo kirenze ibingibi, kuko aba bana b'abakobwa bafite impano itangaje. Nawe witwa Hitimana Shukrani yagize ati, n'abahanzikazi beza cyane, gusa birambabaje cyane kuba bategukanye iki gihembo, gusa ubutaha nizere ko bizagenda neza. Nawe witwa Janvier Semukondo yagize ati, twiteguye kuzabyina insinzi ubutaha, turizera ko umushoboye kandi n'Imana yabahundagaje w'imigisha, ntimucike intege, ubutaha muzabigeraho bakobwa beza. Nawe witwa Buduru Shema yagize ati, rwose nge birambabaje kuba abakobwa batabonye kino gihembo cyo muri Kiss Summer Awards 2021. Nari nzi ko rero twabashyigikiye ndetse uko ari bo bazatorwa, ariko ntunguwe no kuba batakibonye, gusa ntimucike intege bakobwa beza, ubutaha muzakeguka. Ni ibintu bitandukanye rero byakomeje kugenda bitangazwa, aho rero abantu benshi bakomeje kugenda bavuga ko aba bakobwa kuba batabonye iki gihembo ari igihombo gikomeye, ndetse kuri bo ko binabababaje, aho rero bahateneraga igihembo cya Best New Summer Artist, ariko bikaza kurangira Comfy ariwe ugitwaye. Rero bamwe mu bafana aba Vestine na Dorcas bakaba byabababaje, ndetse bakabifata n'ukundi, ariko bakavuga ko ubutaha bazagitwara, bakavuga ko ubu ubi bagiye gukomeza kugenda babashyigikira ku buryo ubutaha bizagenda neza. Vestine na Dorcas rero n'abahanzikazi bakiri bato Imana yahundagajeho igikundiro, ndetse nabo bakaba bagenda babigarukaho kubera ukuntu bakiriwe ndetse bakishimirwa mu muziki, aho bawutangiye mu mpera z'umwaka w'2020, bagahera ku ndirimbo Nahawe Ijambo ndetse igahita imenyekana ndetse ikanakundwa cyane. Ngayo nguko rero aya ni amakuru aba ari kugenda avugwa mu myidagaduro y'u Rwanda, rero bikaba ari biba biri kugenda bicicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Gusa bare niba ari ubwa mbere dukurikiye ureba umunsi wa video, ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'ababana natwe muri gahunda zose tugenda tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze kubana namwe, turabakunda cyane.